amahoro y'Imana y'ingirabane namwe nikane nyuye nizira ko mukomeje kubwendeza no kugira mu cyumba cy'ukora byose mu nyemere mba ikaze mu makuru agezwe n'unahanga muri iki gitondo na makuru mica nyuranye akomeza kugenda avugwa muri byinshi bitandukanye reka umumenye umwira makuru n'uwundi agaruka kuri byinshi bitandukanye mu minsi yatambutse president Félix Antoine Tshisekedi Chombo yarahangayi basira president wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda mushinja ibintu bikomeye cyane kandi biremereye amakuru yahise akurikiye nuko yahise ahura n'abamwe mu bagabo bari guhanya leta y'igihugu cy'u Rwanda ndetse baje kugirana ibiganiro bikomeye ndetse byaje kugirwa ibanga n'ubwiru bukomeye cyane ariko kuri ubu ngubu ashinzwe gutahura no kumenya amakuru ibyagizwe ibanga bagacukumbura byinshi binyuranye muri politiki y'ubukungu n'ibindi binyuranye byereza kuganisha n'ubundi ku bibazo bitandukanye bihari n'ubundi bifitanye isano n'ibi ngibi by'imibanire itari myiza hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Repubulika y'Amagaza Congo bagaragaje ko hamenyekanye impamvu perezida Tshisekedi yahisemo kwiyegereza uwitwa Eugene Gasana urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda n'ibindi bikomeye bishobora kuba bigiye gukurikira ibi ngibi Perezida Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo akomeje kwiyegereza abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda mu rwego rwo gukorana nabo mu kugira ngo bashake uburyo bushoboka bwego bwose barebe uburyo bashoze intambara ku gihugu cy'u Rwanda nk'uko amakuru akomeza kugenda yandikwa n'ibinyamakuru binyuranye muri iminsi nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa ndetse bikerekanwa ko ibibazo bishobora kuza ari byinshi perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yahisemo kwiyegereza uwitwa cyane cyane Eugene Gasana akaba ari we bari kugirana ibiganiro byihariye ndetse bya hafi mu rwego rwo gutegura ibyo bitabo ko bagiye gukora icyiza kuri bo muri uyu mwaka w'2023 perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo amaze guhura na Eugene Gasana inshuro ebyiri zose mu buryo buzwi n'izindi nshuro ziyagizwe ibanga ndetse arizo tugiye kugarukaho n'uyu munsi ubwa mbere mu kwezi kwa Gicurasi uyu mwaka turimo perezida Tshisekedi yatumiye Eugene Gasana ava muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho atuye kugira ngo aze Kinshasa ndetse amwakirana yombi mu biro bye ibukuru ni muri perezidansi y'igihugu bagirana ibiganiro byihariye harimo no kunonosora umugambi mubisha bafite wo gushaka guhungabanya ubutegetsi bw'u Rwanda n'umutekano w'abanyarwanda muri rusange ejo bundi ubwo yari New York mu nama rusange y'umuryango w'ibumbye yateraniye ku nshuro ya 78 nabwo perezida Tshisekedi yongeye kugirana ibiganiro byihariye na Eugene Gasana mu rwego rwo kurushaho kunoza umugambi wabo wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda wakibaza kuki perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo ari kwibanda cyane kuri Gasana Eugene kurusha abandi bantu babarizwa muri iyi mitwe yose inyuranye irwanya u Rwanda reka nkwigisubizo cya nyacyo ibyitekereza sibyo amakuru y'igitangaza mu gitwa Rwanda Tribune ikesha umunyapolitiki wo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo utarashatse gushyira hanze amazina ye ku mpamvu z'umutekano niwe kugira ngo umve ko ari ikintu gikomeye tugiye kubabwira ahangaha uyu avuga ko perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yahisemo undi muvuno wo gukorana n'imitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ariko ibiganiro akazajya abigirana n'umuntu umwe yahisemo ko ahagararira abo bose ni ukuvuga uyu mugabo ahagarariye itsinda rya bamwe mu mutwe muremure cyangwa se w'abantu barebare bafitanye isano no gushaka kurwanya no guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ni muri urwo rwego perezida Tshisekedi ngo yahisemo Eugene Gasana ngo kuko yasanze ariwe muntu wakoranye na FPR inkotanyi kandi ufite ubunararibonye muri diplomasi uyu akabazi amabanga n'ibindi binyuranye bivuze ko washobora kuba yatanga amakuru yihariye ndetse yafashe uyu mugabo mu kuba bategura no kwegereza ibitero n'ibindi batekereza ko bakorera igihugu cy'u Rwanda baribeshya cyane kankomeza ahagata ko baratubwira ko perezida Tshisekedi ngo yaracukumbuye asanga Eugene Gasana rero yarigeze kuba ambasaderi w'u Rwanda mu Burusiya ndetse aza no kuba ambasaderi warwo umuryango w'abibumbye UN n'indi mirimo ikomeye mu bya diplomasi uyu mugabo yakoze akiri mu butegetsi bw'u Rwanda mbere yuko ahunga akagenda ibi ngo byatumye perezida Tshisekedi amuhitamo ngo kuko yasanze afite ubunararibonye mu bya diplomasi mpuzamahanga bituma asaba abandi bari mu mitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda kujya baganira na Eugene Gasana akaba ari umushyira nawe ibyifuzo byabo icyo bakeneye ibyo bifuza hanyuma perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo nawe akamuha ubutumwa abashyira gahunda igakomeza ityo mu rwego rwo kuba banahana amakuru kandi bikozwe mu buryo bw'ibanga hagati y'uyu mugabo na Tshisekedi ku buryo amakuru adashobora gutatara ngo agere hanze n'umuntu barabeshyira gusa tuba twayamenye ugiye kureba ibintu by'abo bagabo wanari ibintu utamenye ubwoko bwabyo kabisa aho rero ngo bari kwifashisha ngo kuko ngo hari umwe mu bakomeye ngo bazi byinshi bitandukanye ndetse wahoze muri FPR inkotanyi nk'uko iki kinyamakuru Rwanda Tribune gikomeza kibyandika iminko kandi ngo biri mu rwego rwo kwirinda akajagari no kwirinda ko byagaragara ko perezida Tshisekedi ari kugirana ibiganiro n'imitwe itandukanye irwanya leta y'u Rwanda bityo ko ngo kuri we kuganira na Eugene Gasana bikaba bishobora gufatwa nk'ubushuti gusanzwe hagati yabo ariko amakuru n'ubundi ntagabura kujya hanze ngo agaragaze ibyo bapanga n'ibyo bashaka
gukora ndetse n'ibyo bagamije mu rwego kandi none rwo guhikaza imitwe yitwaje intwari irwanya leta y'Urwanda muri ubutaka bwa Republika ya Makasa Kongo na yikaye bafasha mu buryo bunyuranye bwo kurwanya umutwe wa M23 ibyo byo nibishidikanye guko bira hari imitwe irwanya Rwanda iri muri Republika ya Makasa ya Kongo nagi barirwe mu mitwe igomba guhangana cyangwa se mu kurwanywa n'igisirikare cy'igihugu cya FARDC ahubwo usanga rimwe na rimwe hari misiyo iki gisirikare cya FARDC bitewe n'uburyo giciriritsemo gira mitwe ijya kugifasha gira ngo murabizi neza nka M23 neza salambwe zakubise zitanzitse ingabo za Republika ya Makasa ya Kongo FARDC zitabaza FDLR ndetse bayihi bikoresho ndetse bazaje bishukisha amasasu n'ibindi binyanya manayihizeza ubufasha bwo yuko ngo nibamara gutsinda M23 no bazabafasha bagatahi wabo ibi byose nibiza bikurikirana bikanerekana koko ku mugabo kisekedi ari mu mugambi mubisha ariko nanone udafite cyuzamumarira na gatoye kuko urwanda twizeye ubuyobozi kandi twizeye imbaraga z'igisirikare cyacu ndetse n'uburyo ki dutegura nubwo perezida Felice Ntandisekedi Chilombe yisemo Eugene Gasana kugeza ubu bamwe mu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda by'umwihariko abahoze mu butegetsi bwa MLND ya Habyarimana na Juvenal nabwo barabyakirana amaboko yombi ngo kuko bafata Eugene Gasana nk'ina se FPR Inkotanyi bitewe n'uko yahoze akora imirimo ya diplomasi kuva FPR Inkotanyi yafata ubutegetsi mu 1994 ibi nanone bishobora kuba byateza ibibazo uyu mugabo witwa Eugene Gasana wibwira ko ari ari kizigenza niko nabivuga ara mu buryo bwakumvikana neza cyangwa se mu buryo yumva ko ari wigezweho ariko abandi mu bahoze bari abantu genocide n'umuryango urabizi batandukanye bagiye hariya cyane ko aribo bashaka kurwanya u Rwanda bari ntabwo bamwizera bitewe n'uburyo ngo bizera ko ngo ashobora kuba ngo ari nasi y'u Rwanda birabakoraho kabisa ndetse nawe navuga ko ashobora kuzirahurira umwe akarashyushye nyuma y'uko baba bamusagariye kabisa kuko nihabacika urumva iyo bantu bari mu ntuganuga gutyo ndetse babona kisekedari wari ahe yagize umutoni kuri ntago ari ibintu bibashimisha cyangwa se ngo bibanezeze urumva ko basangiye nabo gusa nkaho bagaragaza ko batabyakirana amaboko yombi ikindi kandi kigaruka kuri izi ngingo n'ibindi binyuranye n'ibyerekana ko ibi biza kuba byakuru ibibazo bitandukanye hagati yaba ahubwo kisekedi akaba atazi ibyo arimo arikuruza ndetse n'ibyo arimo arashaka kuza yizanira cyane ko mu minsi yatambutse yakinnye ndetse akagaragaza ko agereka ibyaha bikomeye ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ariko bidafitanye isano n'ukuri namba kabisa ariko uyu mugabo bigaragara ko umunsi umwe azikururiza ishyano kandi ikaba byamuta mu mutego atazigera yikuramo na rimwe ku giti cye niko nabivuga kandi biragaragara bitewe n'ibimenyetso akomeza kugenda agaragaza by'ubucucu niko nabivuga umuntu w'umugabo agenda akomeza muri ibyo ngibyo mu gihe His Excellency Kagame avuga ati ikintu mbona cyakemura ibibazo nuko byakorwa mu buryo bwa diplomasi naho ibiryo uburyo bwo mu Rwanda bwo nako bushobora kuba byakemura ikibazo cya Republika ya Makasa kandi kuko biragaragara wabana no ngo bita M23 tukaza guhangara igihugu cy'u Rwanda gifite igisirikare gikomeye cyagaruye amahoro hirya no hino muri Centrafrica Mozambique ingabo z'u Faransa zananenye n'abacancu bo mu Rusiya bakananirwa ikimenyetso kirahari za Kabodeligado inara yose amahoro yarongeye aragaruka umutuzo ni wose abaturage basubiye mu byabo hariya hose za Mukimada Puraya ibintu n'utungane ndetse amahoro ni yose kabisa ibi byose nibyerekana ko kisegedi naramuka yishutse kabisa nubwo agirwa inama kenshi na His Excellency ati nyamuneka ibi bintu na hantu bizahugize ga dukoresha uburyo bwa diplomasi cyangwa se gumukoresha ibibazo bikemuke mufite ariko we nabikozwa na gatoya ngaye ngo ni byinshi binyuranye biba byakomeje kugenda bivugwa nanjye ngagiye no murebiranga yeso binyuranye byakomeje kugenda bitangazwa rero nizere gukomeje kubganiza mushimire cyane ufasha umwanya kwa bana natwe tuzuze gusubira mu nyuma mu rimana komise kugenda bana namwe mfurije guhakora no kugira umunsi mwiza. Shalom.